Yes, weekend is our kunziwa the Bounce TV Entertainment umurunga nizere ko meze neza cyane uyu wa gatanu uri buze kubagendekera neza kuri mwese mufite za plot y'aba bantu bari Kigali plot uyu munsi ni nyinshi cyane turaza kugaruka cyane mu mikino hari bale hari vole hari imikino myinshi igitandukanye muri show business namwe nizere ko mufite ibitaramo abafite ubukwe muri weekend ubukwe bwo buzabagendekera muzagira ubukwe bwiza n'abazabutaha muzatahe ubukwe bwa shuti banyu bimeze neza cyane gatanu kuri gatanu twizere ko hirya no hino ubwo no mu ntara ya gatandatu ubwo naba diaspora ejo bundi MC Kiba yari kudusobanurira 1:55 AM ashyiramo n'iyo ntara ya gatandatu twebwe twita ubwo naba diaspora natwe tuba tubazirikana cyane cyane ikiganiro murabizi ko kitwa Ayo Munda Talk Show kitambuka kuri The Bounce TV ku wa mbere ndetse no kwa gatanu amasaha nk'aya ngaya ntago mba ndi njye nyine mba ndi kumwe na MC Kibaya wa gatanu mwiza man meze neza weekend ntago ndayitangira oya ngiye kwa kane mba nayitangije umeze neza kwa kane mba natangiye weekend kubera ko imusari saba to nyine oya ijuma nziza ikutuma mbala ntago mbizi juma mbala ko to all muslims yani ni juma karim reka tunabivuge neza juma karim meze neza meze bon nta kibazo amakuru ni menshi ahubwo weho ni fresh bari haraka numva ikinywaji banzanye niba gikonje eh turi ni muri Valhalla nk'uko musanzwe mubizi ni hano hambere Valhalla bar and restaurant ukongera una lunch yeah of course ari kuno munsi none twazaniye promotion y'igikoni ego bashizo discount ku kintu cyo kurya ikintu cyose cyo kurya fish finger bari gabanya fish finger yagabanutse urumva icyo bita beef stew iyo ndayizi kubera ntari umukunzi w'ibiryo cyane bari kubara discount ku cyo kunywa ku cyo kunywa nabyo byagize urabyibuka ko cyagihe kakanywagi kawe wakaguraga bibiri ubu kabaye cyatanu agaskoraga gaskoraga urumva hanyuma urabizi ko petit mitsingi ubushize yari cyatanu ubu yageze ku cyabishye ya ndacyagwa hano muri hoteli hano muri hoteli hasa neza wumva ukaza ukumva ibintu meze neza tujye gutangira ero 2024 bivuze ngo ejo bundi ku itariki 14 hano turimo turagira screen turagiye kongeramo screen ya gatanu gatanu nyuma y'izindi nye dufite arajyamo ya gatanu nibutse ko uno musenye ko gatanu ariko club ya cyane kwa gatanu club imeze neza ababyinyi kuva hano hantu niho hantu hambere nabonye kuva ku wa mbere kujya ku cyumweru haba harimo umuhanzi muri entertainment room aho ugenda ukaruhuka umeze neza cyane twabwira abantu rero ko ubu gahundi hari ni icyo kurya cyo kumanywa icyo bita lunch buffet. Yeah, lunch buffet. Wazanyeho buffet ya saa sita none uraza ukarya icyo ushaka ku mafaranga make hano ikintu nahakundiye buri cyiciro cyose urimo cy'ubushobozi uva hano uza hano ukahavuriye oya hano ni mu rugo natwe urabona ko tuhavuye tunywe kiriho mu kabisa akantu karakonje cyane kameze neza umuntu uragafora akandika muri comment turebe ibyari turagura ka kabiri ugafora zakandika muri comment zamugura kandi aka ni akantu karyohera cyane ubwo kuba toto iyi boro ushaka kuyivumbura ariko ku muhungu na kawaini kakawaini umuntu ushaka ukavuga izina muri comment ukandikemo ya nibyo rero ni Valhalla hano kuri 40 uzamutse gatoya ibumoso bwawe ubwo ni metero nk'ijana ubona icyapa cya Valhalla kiri mu icupa rya Mustel cy'icyatsi kabisa buriya ni icyatsi ni nk'iri bara rya iriya gusa roje umutuku okay umutuku ariko umuntu bita Gisele Gisele ni ameze neza ejo bundi Gisele muri gahunda ye yo gufasha abasore akakwitwarira akaguhesha perme kandi wayikoreye yagraduendikishije ajya ariko avuga iyo niwa ngo yatanze cyangwa se yigishije abantu bagera kuri batanu bose babona perme abo nibuzi hari abandi abo nabo twabonye ejo bundi sa ushaka rero gukorera kwiga amategeko y'umuhanda ndetse no gukorera perme definitif hamagara 0784549282
umunani kabiri kabiri ntihakagire umure ni numureyo ntihakagire umureyo ubura permet kandi barishimo mujye muteza imbere atanga n'umusanzu no umureyo ukomeye cyane ariko n'abaperi mugereyo nyaboneka uja nibyo aba sportifs bakwiye kumugana n'umuntu witeje imbere ngewe niwe ari mu bakobwa baki ntanubwo ari benshi ntibarenze babiri bafite initiative yo kukwigishiriza imodoka ukagenda ureba ikimero n'iki imodoka itifata reka dukubite tubangura ya reka dukubite tubangura dufite iminota mike ya cyane duhere hehe dufite ingingo z'ingenzi tugiye kubabwira kuri BR cyangwa se Basketball Africa ni bare nyine akaba ari edition yayo ya kane baje gukinira playoffs mu Rwanda n'amakipe umunani ari buze kuba atana mu mitwe birumvikana guhera kuri uyu munsi wo kwa gatanu ejo habaye ikiganiro itangazamakuru tuzaza kureba ibyavugiwe mu tuzaza kugaruka muri uyu munsi siyeho match ya Ali uyu munsi turabigarukaho playoffs zihari tuzaza kugaruka muri Rayon Sport ikipe ya Rayon Sport ikaba nayo ifite umuterankunga mushya turaza kumenya uyu muterankunga ni ibiki bikubiye mu masezerano bagiranye turaza kuhava twerekeze mu cyiciro cya kabiri bari muri playoffs mu mikino ya kamaramaka amakipe ane ari guhatanira gushakamo abiri azamuka umunsi w'ejo barakina umunsi wa kabiri ubwo turaza no kubabwira uko iki cyumweru cyagenze kuko tubaduharuka ku makuru abaranze icyumweru ngira ngo no muri showbiz tubafite byinshi tubafite byinshi tubafite ku butinganyi buri kuvuga kuri coach Gael ndetse na Kensol boss n'umukozi tubafite ku nkuru ya Bruce Melody avuga kuri Trace Award mu mwiherero waraye ubaye w'abahanzi ndetse n'abanyamuryango ba FPL RPF inkotanyi murabizi ko dufite n'amatora muri uyu mwaka Krokenze ni ku gifunsi kabisa yego bivuze ngo hari ibyo yatangaje kuri Trace Award muri uwo mwiherero yarariyo yego turaza kubigarukaho mandiyo tubafite ku nkuru ya Ayrasta umukobwa muzi ndamubona ufite ewana igiye gukora indirimbo igira miliyoni magana angahe uyu mukobwa yarayakoze agashya nabwo ndibona reka nabirangize yarayakoze agashya ko kujya kumurika album yiwe amaze kuyimurika azajya yerekana imyanya y'ibanga kabisa yarari kuri televiziyo imwe muri Nigeria tubafite ko Medi yujuje views miliyoni ijana kuri Slowly nari mbitegereje biriya bintu tumaze abafana ba Medi tumaze icyumweru dusukurora buri munsi indirimbo imaze yasohoye bibiri ku itariki makumyabiri n'eshatu z'ukwezi kwa munani bibiri na cumi n'umunani na cumi ntagira kuba imaze imyaka itandatu ntago iragera ubu ni itanu ndakibuka njyewe itariki mu myaka itanu Israel na mbonyi na Dreme Sigaro mu ndirimbo nshyashya bari bashyize trailer hanze nabonye ya remix ya Danny Vumbi na Bwiza imeze neza narakubwiye uruwa danje hariya nawe wahise ubona ko Bulldogg nawe yese atuka abantu ari kuba yaravuze ngo ntago ngo mu muziki harimo abahashyi ntago harimo abahanzi ubwo turabigarukaho reka Keys wakoze ya ndirimbo bita When She's Around ya Shaggy na Bruce Melody yavuye muri Country Record yashyizeho rebo yiwe ijye kuzajya ifasha abahanzi nabyo ndabibabwiraho dutangire nawe aragiye kandi urahombye rero no puja bimurebe irahombye kandi Keys yagombaga yavugagwa mu nkuru yo kujya niba utakaje producer nka element ugatakaza na Prince Keys biba birangiye ubugiye ubwo no puja arajya wikorera azawikorera ariko muri showbiz icyo mangira abamo amashyari na zamonyangire wasanga ari nk'umuntu wamwishyuye tumva n'ubundi bavugaga ko agiye gusimbura element muri ere ngo yaragiye gukora ngo afroga ko yiwe lebo ni ibintu birebire bano bantu bari mu matiku utamenya niyo mpamvu numpita yahise akora situ yiwe yitwa hybrid music hybrid ikintu isobanura se ikoresha amashanyarazi na esansi buriya na Kenny Solo harya wabona ari hybrid turabigarukaho reka dusangire rero duhere muri showbiz iminota mike ya ndakubita rihuta reka kubitubangura kujya tujya mu operasiyo muri siporo kare temera kuri Adekure wageze i Kigali akabazwa ku kiko aje muri bale kuko nari nabibabwiye ko ari bugere inaha i Kigali yahageze mu rukiraro rw'ejo hashize yahageze bamubajije ku mpamvu atajya agaragara mu bikorwa ari kumwe n'umukobwa bita Simi akaba ari n'umudamu aravuga ngo Simi umwe yagiye muri konsera undi agomba gusigara mu rugo yita kuki ku rugo bamubajije ku Rwanda avuga ko yifuzaga kugaruka mu Rwanda kubera ko azi ko ari igihugu gifite umutekano kandi ari igihugu akunda si bya bindi by'imitwe twajyaga tubona ba Davido baza hano i Kigali bafite amabawunsa nk'igihumbi we yageze kuri airport ari uw'umwe na management ye gusa nta bawunsa naki
mu myenda ya kake cyane. Yaha adekuru urumva ko turi mu murebe no musi BR ni uri wifungure ari kumwe na Juno Kizigenza ndetse n'inganzo ngari. Yeah, no musi nuza ntago ari aparfuminga se. Inde? Wa undi wundi. Zo kurakoga gahunda neza arundi nuza umwe niba ari kivumbi niba ninde? E kivumbi King afitanye aza aparfuminga kuri narabitanze. Uno munsi ni Juno adekuru. Adekuru ni ugomba gufungura bar. Na nde wundi? Na n'inganzo ngari. Ni bo bagomba gufunga bar. Mukaje turaza kubigara kwawe n'ubundi muri sport. Hanyuma ubundi turukomereze muri 155 AM. Nubundi ibintu byose muri iyi minsi 155 AM ifite ikintu bita inkuru barimo baratanga. Ebana ejo bundi mwabonye ifoto yacicikanye kuri social media. Kenny Sol ari gusoma coach Gaheri manager wiwe. Nimpamvu narimvuze ngo Kenny Sol aba ari hybrid. Ati gute Kenny Sol ejo bundi yasohoye indirimbo yerekana ko umudamu atwite yenda kwibaruka twanabivuzeho. Ayisagaragara ari gusoma kwitama shebuja. Bamwe batangiye kwibaza ngo Kenny Sol n'umutinganyi. Kenny Sol igisubizo ni kimwe, ngiye yambwiye ngo hoya ngo sindi umutinganyi. Nase yabyemera ariko wowe wabaza umuntu ngo waciye umugore wanjye inyuma akakubwira ngo yego niwe mwamuri inshuti. Naje gufata karakite ebyiri. Nuko Gaheri, coach Gaheri asanzwe abahanze yego yakuriye state yabaye ibikorwa byinshi biba muri Amerika. Sibyo njya mbona Haaland asomye undi mukinnyi mugenzi we nabifashe nk'uko kari insuzanye kuki twumva ko yamusomye se ubundi kwitama ni kwitama naga ari ibintu bya danje nuko tuba abazungu niko basomana kandi Gaheri abaye umuzungu yego. Icyo ngiye kubwira ni kimwe nuko gusomana k'abakobwa basomana ari babiri tugira ikibazo. Kuki twe abahungu tama kabizo aya byo uratangiye ibyo bintu uwo muta mwibutsa ifoto ndayikoherereza ya coach Robertinho ari gusoma Sapongo ku mahoro. Urumva nakubwiye abazungu ni insuzanye ya dufata yuko coach Gaheri nawe ari iki umuzungu mu mutwe ahubwo wabimukoreye yarabimusabye ngabimukorere akamukubise ka danje n'iminwa yishira ya Kerisorowe nako ariko byarabonyaka no kuvuga niye kumva bitero ndinga muri show ngo coach ngo ni muge ngo ni muge ntago bino bintu nta muntu ujye bihamya na King James barabimuvuga ko adashaka iyo wa mungano wa Melody wa Style ujuza hano tukuvuge iho tuzatubavuga. Ntago nabihamya 100% ko ari abagaye ariko nimba koko bari kuzaga buryo iriya foto Ken yayiga ubwo ku makuru ufite yayigaramye kuri njyewe no kwerekana message zanjye ndazifite ndaguha na nimero z'umwandikire. Oya ndabizi Ken Sol yabyigaramye wowe na Ken wajya muri manga. Oya twavukiye hamwe muri nyakabanda yabyigaramye. So Prince Kizzy producer Prince Kizzy yamaze kwerekeza muri hybrid music yiwe bwite igiye kuzagifasha abahanzi bihuje na hybrid ya Kenny Sol none aje niriya nyisengu ya kari hybrid music. Impamvu mbihuje ni uko Prince Kizzy yari amaze iminsi avugwa muri 155 AM none se uyu munsi wa none country record arigendeye. Country record ayivuyemo yamaze gusezera amaze no kwerekana yiwe bivuze ngo nobja subira ku kiwe ushaka undi. Nuko umuntu arangira yari yarafatishije ndabyibuka ukuntu lebo yitwa Super Level yarangiye nikuriya urumva nikuriya ndabyibuka ukuntu ibisumizi byagiye ibisumizi birahari ngo bazitange inkuta ziyereko ziri mu kwa Riderman birahari ariko biriho bitariho tutse sinakomereza kuri Riderman wa ejo bundi guherutse gutangaza kajya kwiyamamariza kuba depute urabivuga iki twamutora uwo bita Sam Zubi Comedy Zubi yatanze kandidatire ejo Mr Dukor Zubi Comedy naringize ngo ni Mr Dukor uwo bita Sam Zubi Comedy oya nta mu comedy wa depite ejo yatanze kandidatire cyerekana nka rutura agiye guhagararira ngo urubyiruko nawe ejo yarayitanze asawe twamutora yaje akurikirana n'umwarimu ariko by the way ndibona ndabona birimo birazamo politiki cyane birimo birajyamo politiki cyane bishingiye ku rubyiruko urabona ko politiki y'igihugu irimo iremphasizing urubyiruko kuza nyine gufasha abakuze kubakorera mu ngata niko nabyita kubona uramutse ubonye depite nka Riderman agakuze cyane ni umuntu hari abantu nabonye muri football umuntu nabonye ukundwa n'abantu bose ni Ngolo Kanté cyane uwo wa Man U wande hari umuntu nyine ubona wifite igikundiro muri munuzi Riderman nawe muri show busy mbona ari umuntu nyine udavuga ngo hari abafana ngo bamwanga ngo agira abahaters benshi buriya Bruce Melody na The Ben ubona ko nyine hari abakunda Melody hari abakunda The Ben bijyanye nyine na competition bafite ariko usanga nk'umuntu Riderman ugeze muri hip hop nta mu competitor afite to be honest cyane na wari yari Jay Polly yari Jay
Yeah. Urumva ariko ebana uyu munsi rero Riderman ni umuntu ukunzwe n'abantu bose aramutse aba mu député jewe ndi mu bantu ba bya pressure kabisa. Okay, nireka tunakomereze no kuyindi nkuru. Yuvuze uvuzemo Melody uvuga The Ben. The Ben yamaze gusinyana na amasezerano n'ikigo bita NBG Limited gikora ibinyobwa nta mamariza. Mhm. Ninjo nibwo bareba. NBG kwa kazungu. Oya kwa kazungu. Oya NBG na gari kwa kazungu. Kazungu agira iyo bita Ingufu Gin Limited. Nese siyo NBG. Oya NBG irimo United Gin ibintu nk'ibyo. Eh nagari bizimwe. Eh nagari zimwe kuko agiye kwamamariza ikinyobwa. Nagari zimwe ndabizi. Nese kwa kazungu ni gute? Kwa kazungu kwa noza irakiza. Kwa kazungu ni Ingufu Gin Limited niko yitwa. NBG Limited igira United Gin ikagira iyo bita Ingwe. Ikagira n'indi bita Fimbo ariyo The Ben yabaye brand ambassador wayo ni mugoroba. Eh ni Fimbo ni nk'inyongwagi gishashye. Oh yeah, so busy. Mpamvu nabo bajya babashaka bahanzi ntago wayikwepa. Ugomba kuyivuga. Na nakundi. Bruce Melody arahurira ku rubyiniro rumwe na Wirorongomba mu Bwongereza. Ryari? Ku itariki 25. Kwezi kwa gatandatu. Kandi mbibutse ko na event. Eh afite na ya show kuri 24 iri kumwe na DJ Marno Bruxelles. Amezene awirorongomba na Melody bakoranye ikigoma se abone ndashaka ingoma ya Melody na Kofi niba yiyaminiye nago koca gahera ubwo nimba yiyaminiye okay. Melody nago ibyo bimureba ntago bimureba wicyo wabatinkira ku meza nikore ku meza nikorera tunakindi gahera niyaminiye azane Kofi nubwo aramuzana gahera afite ubushobo afite ubwatsi nimugora yaratangaje yuko ababajwe nuko Trace Award itazabera mu Rwanda kandi bari babishize ariho yabereye yego bashaka kwigarura bari bavuze ko ishobora kongera kabera hano mu Rwanda ariko byanzwe bavuze ko itazabera mu Rwanda icyamubabaje ntago baratangaza location ko si mu Rwanda ubwo ni gahero iriho oya icyamubabaje Melody ntago kizi yari yatwaye igihembo cy'umuhanzi wo mu Rwanda w'umunyarwanda w'umunyarwanda icyo gihembo rero kijya mu gihugu nundi kigiye kuberamo ya Trace Award igiye kuberamo umu artist uburi mu trending abagiye kuberamo yego ubwo nimba kizabera ndadufata urugero muri Kenya ubwo Kenya gishobora gufata Bahati gishobora gufata nundi ntago cyagihembo kiwe ya kategori yari arimo ntizongera kugaruka muki muri Trace Award nubwo cyabababaje ashaka izindi regamero afite indirimbo trending na Shaggy ira ndirimbo se ntago yagira ikagira n'iki cyiza ahandi muri Trace Award ku buryo yakubita ku masafa ya Diamond akumana uzu muri abajama muri Tanzania nyine ariko Melody nawe ariko mureka rasimi asasi no kurasimi geri ya ubwo rero nuko bimeze yarabitangaje mu mwiherero w'abahanzi mu nama yari yahuje abahanzi ndetse n'urubyiruko ruba muri RPF Inkotanyi ya Sandrine Sheja ntago wamubonye muri siporo nabonye afite na gym hariya zane kujya ntago wamubonye muri siporo mu buryo bwa siporo uzi sprint rally igiye kuba muri 2024 y'imodoka uzi umuntu bita Giancarlo Davite ndamubona Giancarlo wo muri rally cyane Sandrine Sheja ubu ngo agiye ku mukopilote we mu marushanwa agiye kumutwara niba uzaba umukopilote ubwo niba wundi babicaranyiza kuri Giancarlo yeah urutwara byamaze kwemeza atwara mu rushanwa za Dakar bariyo nuko rero za ego ko eh singwa breaking news okay reka ko numva ari ku rundi rwego ego nanjye byantunga cyane showbiz ni ibyo iminota 10 dusigaje twaje guza ego showbiz reka tugarukira aho ngaho haracyari byinshi no musi weekend tanga plot ya weekend weekend ni muri Valhalla nta gitaramo kirimo cy'umuhanzi ntacyo nta muhanzi uzasohoka ni bale ariko reka nkwereke abasohotse barasohotse ni nyine reka nkwemerere nabushari bari nago bari mu Rwanda bari pari oya ndi kuvuga reka ngiye nkwereke dutange promotion muye mu ndake show urumva ngiyewe buri wa gatanu nkwemereye ko buri umuhanzi nyine ahazasohoke nashaka azasohokera mu kabari muri hoteli cyangwa ujuzu utwikira umuhanzi ufite gahunda abantu bajye kumureba sawa niba ari Muyango n'urugero afite hostingira ahantu hostinga aba hostinga bari benshi nariyo ya hostinze ubwo rero gutera ya hostinze gutera Jojo muri umuntu w'umugore w'amatici yo muri Rayon Sport ba hostinze hano Kicukiro kuri 250 jopa iwacu 250 ko yitwa 250 ndabona yego okay ari kumwe na Tasha na MC Bogan Bogan uramuzi agasori kita Bogare gaskari gatoya kandi kuri KC2 yego nabo ni bo ba hostinze nibuka nyabyo ni kukubwira abantu bakurikiye iki kiganiro bajya bamenya gahunda bashaka kumenya gahunda bajya bamanza bazevali hara niwe wa mbere aryoshye ariko bari ara twe duhorana abahanzi urumva
twe turabahorana muri weekend papa cyangwa nawe arano bitahavana ariko eh oyi wajeyo kuko na abastar bagomba ku trendinga nje guhera ku ambere ndajya mba kubita timetable yabahanze tuzatuwa dufite muri Valhalla buri cyumwe sawa ngenza yabakubita so ubwo duhere muri bare tujye muri duhere muri bare eh ariko kuko twa twayivuzeho mbere ubwo imikino ihari oya nokuvuga ngo rekamanze ejo twari turi muri press conference you see ejo twari turi muri press conference yamaze no kugera kuri YouTube channel yacu ya iriho baje muri bio barebe hariho busesenguzi bwa David Bayinga mugaragu na Sidik Sengiyumva barebe uburyo bari gusesengura kuba peritari mu hano ntacyo bizagiraho impact ariko impact nangiye kubona ko ntayo Claire Kamanzi yavuze ko nta kibazo se cyangwa yaravuze ngo Mimosa hari Mimosa nago yaje PS AGPS daje tubigarukyo n'amakipe umunani agiye kwitabira arimo US Monastir arimo Fuslaba arimo Cape Town Tigers arimo Arahiri ya Nyayo ubwo yavuze Arahiri ya Nyayo ari Egypt ari namo na Arahiri Arahiri Tripoli yo muri Libya akaza Petro Atletico de Rwanda yo muri Libya simwe kinye na Rayon Sports ya muri football nisho akaza na Livers the Hoopers akaza ndetse na AS Douane yo muri Senegal na makipe umunani agiye gukina imikino ya playoffs finali ku munsi w'ejo rero habaye press conference yari yitabiriwe n'abayobozi batandukanye harimo umuyobozi wa Abal muri Afrika Mamadou Gallo hakarimo Claire Akamanzi ni CEO wa RDB no hapana ni wa Abal ahubwo reka da ni wa enuza ya Afrika ni what na you know basket Africa niwe nuza na ariko sio baga muri RDB se niwe wari nuza wa RDB ubwo rero yarahari ku munsi wejo hari PS wa Minisport ya Minisport yarahagaririye Aurore Munyangashu Mimosa wari utarabonetse hanyuma mu byavuzwe byinshi PS yavuze ko bishimiye kongera guhostinga irushanwa ku nshuro yaryo ya kane bikurikiranya mu masezerano bafitanye na Visit Rwanda yuko amasezerano y'imyaka ine ubwo biragaragara ko ari inshuro ya nyuma bavuga ko rwose babyishimiye PS anavuga ko bakwiye no kuza kuko u Rwanda rufite event nyinshi muri sport muri uyu mwaka harimo iyi bare harimo ejo bundi hazwa Kigali Peace Marathon abafite igikombe cy'isi cy'abavetera ni ibintu byinshi yavuze ati rero mwinjoying u Rwanda muri sport tumeze neza n'imikino ya football tudufungura stade amahoro hanyuma uwo bita yu Bal Mamadou aravuga ati rero twege twishimiye Kigali tunishimiye cyane ko His Excellency yaje mu mukino bwa Peri yari muri playoff rabizi muri sala conference muri Senegal nubwo itabashije kwitabira imikino ariko yaravuze ati twarishimiye cyane ko His Excellency Paul Kagame yabashije kuza kwijoininga ndetse ari kumwe na His Excellency wa Senegal avuga ati twarabyishimiye cyane president w'umujene cyane uherutse gutorwa vuba ati twabyishimiye cyane Kigali ni mu rugo hamaze kuba mu rugo nta kibazo arongera nagaruka kuri appel avuga ko kuba appel itarimo nago ni igihombo ngo ku gihugu cyahostinze ariko nanone ntacyo bizafekta kuko abantu iri rushanwa riri ku rwego mpuzamahanga ku buryo babona ko bashishikariza abantu bose kurizamo hanyuma kuri Claire Kamanzi we yavuze ko Kigali nyine yishimiye kongera kugaruka i Kigali akaba anifuriza abantu kwinjoyinga umukino birumvikana avuga ko nk'uhagarariye basketball muri Afrika nyine abona ko bagomba gushyira imbaraga cyane cyane muri yo bita leadership nuba ngo kongera gushyira imbaraga mu ishusho ya basketball nyafurika kugira ngo ikomeze kuba ku rundi rwego anishimira birumvikana ko yongeye kugaruka mu rugo anahamagarira abantu kuza kureba uyu mukino ni imikino rero iri butangire kuri uyu munsi mu kanya gato ku isaha saa 11 icyo nakubwira niba utaraguze itike the ticket is sold out amatike yashize amatike muri bare yashize 2500 yashize kugira ngo ubone accreditation sasa rero yego ejo byagusabaga nibikumwe bagashyiramo n'ijisho kujya barebe ko ari wowe
Oya. Byari bibazo byari bibazo abanyamakuru ejo twari turi kumwe barebaga nyine bavuga gufite muri system ko bagafite ifoto yawe bakaza bakagahita bahindanga muntu bakareba ifoto n'indanga muntu ko bihuye bagahita babisikana kujya barebe ko iyo foto itari nuza hanyuma bakabona bakakubona kugushyira ari abantu benshi twazanye ba prize basubiyeyo nta karita babonye ariko icyo bita nabyita gute organisation yabo ni sawa cyane so umunsi ari match saa 11 ya Al Hilal yo muri Libya iraza gukina na Cape Town Tigers saa 11 hanyuma ku isaha saa 2 z'ijoro match y'umuriro ayingiyi uwo bita Sidike Sengimva yavuze ngo niho nyine niho aramenyera neza uzatwara harimo Al Hilal Egypt ari irahiri urumva ego irakina na Fusilaba yo muri Maroc iyo ngiyo abanga bane bo banyirushanwa yavuze ko iratsi nyine hano niho haramenyura kuko uratsinda undi hano niho uzatwara bal niko hanyuma ku munsi w'ejo nago tuzakora reka tubabwire gahunda y'ejo Petro di Rwanda izakina na West Monastire saa 8 n'igice hanyuma Rivers Hoopers izakina na AS Douanes saa 11 ni igice urumva nuko bimeze iyo ni bale ndumva andi makuru ni live mu kanya gato ya turabaduhari guhera saa 10 turaturi live kuri Kigali BK Arena abaterankunga nabonye bamaze kuza iri rushanwa mani iri ku rundi rwego biteye ubwoba kuko niba umbwira ngo BK Arena ijyamo abantu ibihumbi hafi bitanu yuzuye amatike amaze gushira yuzuye ariko n'amafaranga make 2500 ariko nyine ngi cyo mvuga nta kipe mu Rwanda irimo ndivuga ati ni APR irimo ifite abakunzi benshi bagiye kuzura ariko the ticket is sold out biragaragara ko basket ishobora kwikunzwa muri kino gihugu yeah. Ariko abenshi bari gukurwa na okay wo musana rakubita rego no musi nari nyine urumva ikiza cya basket buri wese abafite angle yaje kabisa nibo waje ku enjoyinga nibya so du chega to mu kicuro cya kabiri nk'umuntu atumwe hanyuma uhita ujya muri Lyon Sport iminota ba stand update kuri volley amasegonda volleyball kanze nabyo tubijemo nukuvuga ngo igihari muri mu kicuro cya kabiri ubushize cyakamanze mpere muri volley stand update mu mikino y'amaboko amanze mpere muri volley kabisa tabona ari hatari hari imikino myinshi kuri uno munsi kumbona bitarimo biraza gakeya kamanze yes bari gukinira muri Ecor Berge ni hara ku gisozi ni kuri guhera ku munsi kuri umunsi wo kwa gatanu ku isaha saa 11 harakina imikino ya nyuma ya kamaramaka mu bagabo ndetse n'abagore mu bagabo harimo ikipe ya APR Volleyball Club irakina na Cape La Finale hanyuma abagore APR Volleyball Club ikine na Police Volleyball Club ikinamo umukobwa bita Vavani ihe kandi ni APR APR ifitemo bavava ifitemo abakobwa beza cyane ariko na Police irakomeye ndafana Police na Police irakomeye reka tu cheno muri play cyo cyakaje kugira kugiraga ku munsi wa gatatu zaratangira byuka ko saga ya Espoir na AS Manga twayi cruising hano birangira Espoir itsinzwe AS Manga irazira kintu kinana na Visio Visit na biri kimwe intare zinganya na Espoir usa kubusa uno munsi hari nabo yazanganyije na Espoir na Rutsiro ya na Rutsiro uno munsi hari mikino yindi ibi ejo kwa gatandatu hari indi mikino yindi ibiri arimo Vision izakira intare hanyuma hakazana Muhanga izakira Rutsiro muzakinira Muhanga ubwo ni umukino wa kabiri bari gushaka itike yo kujya mu gikombe kizatangira saa 9 mu cyiciro cya mbere abakunzi ba football Muhanga ni muzayirebe iminota mike ya Rayon bimeze bite Rayon ni yasinyanye n'umufatanya bikorwa mushyashya ariyo bita AS Group ariko yari tap and go nabonye umuntu ambwira ngo muri diro basinye ngo bagiye guha bakinyishura umutetu ngo bajye bagendamo byashoboka se ntabyo nzi amasezerano ku kuntu ameze rero reka twihute ejo bundi twari turi ku kintu cya Ntamenye Patrick ejo yagaragaye mu isinywa ry'amaki ry'amasezerano yagarutse mu kazi bivuze ngo abavuga ngo Ntamenye wagiye aracyari mu kazi ke no mu nshingano ze dire ukuntu ihagaze rero Tap and Go yahaye miliyoni 60 Rayon Sport ku mwaka nabonye hari abantu banditse ngo 150 ariko miliyoni ni 60 cash ku mwaka ariko ari pourcentage ku muntu ufite ikarita y'urugendo
na pourcentage bazakura kuri ya makarta reba ari amakarta ubundi kuri hari amakarta Rayon Sports yagize ko habafana umwaka ushize baguraga season ticket nibiki ira company ikora ibyo bintu ayo makarta rero mu masezerano harimo yuko bagiye kubakura amakarita ari kurundi rwego atashobora kuzateza ikibazo atandukanye n'andi bagize gute bari babahaye umwaka ushize ayo mwaka ushize bayakuyemo miliyoni 59 so babahaye 60 miliyo noneho babemera ko bazajya babona pourcentage kuri amakarita yaguzwe n'abafana kandi amakarita akaba ukayikoresha uno munsi ukayabonejo nizo nyungu Rayon Sports igukuramira itigurisha amakarita yayo bisanzwe none baya bakorere agere ku mufana direct kuko ari n'amakarita akiri mu office akiryamyemo abantu babuze yego kubera ko umuntu ayiguza ari cyangwa ngo kugira ngo imugere bikagorana so nubwo buryo bw'amasezerano ibindi tuzanye tubigarukaho na transfer za Rayon Sports mu minsi mike zanatangiye kwa mbere muri APR aye ibyo nibiho naga ari bihuha iyo filme yararangiye naga ari bihuha kwa mbere tuzabagira transfer n'imiriro gusa kwa mbere n'ama transfer nanye ndazifite nyinshi tuzaba tuje none mu buryo bushya dushimire cyane Valeala twabanye muri iki kiganiro dushimire Gisele cyane wigisha imodoka kuri tapi ndetse ufite ni imodoka Norvege kwa mbere turatangira n'indi promotion ya Gisele ya y'ibikoresho by'isuku turayitangira kwa mbere tubabwira uburyo bizaba bimeze ngushimire cyane Musikibaye urakoze cyane reka tujye guhiga amakuru ya reka tujye guhiga amakuru ubwo twifuriza abantu wese weekend nziza ndetse n'isabato nziza yola